Yeah, hari rero abantu bamaze iminsi banyishyuza nigeze kuvuga chapitre ijyanye n'ibintu byo kwikinisha abantu baravuga bati ibyo bintu uzabisubiremo ni muri ka gace twahariye ubuzima n'ubundi mbo reka mbivuge ngerageza kutahuranya ariko nanone mbivuge mu ncamake nababwiye ko ijambo kwikinisha mu cyongereza nibyo bita masturbation bikaba bikomoka mu kigereki hazamo buriya habamo nk'amagambo nk'abiri hari mezeya ubundi bisobanura igitsina gabo mu bwinshi ya mezeya ya rihakaza rero n'indi jambo ryitwa manusi ryo rikomoka ku kiratini risobanura ukuboko akaza tribale bisobanura guhungabanya cyangwa se kubuza amahoro no kuvuga masturbation no kubuza amahoro imyanya y'ibanga ukoresheje amaboko yakubera ko urumva yivuze mezeya ni imyanya y'ibanga hanyuma manusi no kuboko tribale no guhungabanya imyanya y'ibanga ukoresheje amaboko ijambo masturbation rero nicyo risobanura nigeze kubwira ko mu mateka hari imico imwe n'imwe nk'iy'abahopi bo muri Arizona abawojeno bo muri za Oceania aba beninois uziko bashyigikiraga kino gikorwa nk'uko abana b'abahungu babikoraga kuri bo ngo byabaga ari nk'ubutwari no mu mico imwe n'imwe y'aba Melanesia hari abasore bato bakundaga kubikora bari kumwe n'abasaza naha muri Afrika ari muri Nouvelle Guinée na nubu ngubu hari abantu baba mu mashyamba babikora hari nk'ubwoko bw'aba Sambia bagira imihango abahungu bakora berekana ko bakuze irimo no kwikinisha hari igitabo rero cya Dr. Graham Gilles ya no muhanga cyane wo muri Australia yagaragaje ko hari amashusho y'abagabo bakoraga kino gikorwa yagiye agaragara mu bisigara matongo niba ariko navuga hari nk'urugero rwatoraguwe hafi y'ingoro y'Imana zo muri Marita rwo mu kinyagihumbi cya kane mbere y'ivuka rya Yesu rwerekanaga umugore urimo akora kino gikorwa hanyuma mu basumeri bo muri za Mesopotamia ubu ngubu ni hariya muri Iraq iyo uvuze Mesopotamia ubu ngubu wahita tuvuga ko ari muri biriya bice bya Iraq muri Mesopotamia rero mu basumeri bawo iki gikorwa kugikora byabaga ari nk'uburyo bwo kwerekana imbaraga mu Misiri iyo imana zabikoraga byagaragaraga nk'uburyo bwo kurema hari n'abajya bavuga ko imana yitwa Atumu yaremye isi imaze kubikora binavuga ko burya ngo amazi ya Nili ari byavuye muri icyo gikorwa yakoze hari n'inkomoko nanone y'ibindi bintu bajyaga bavuga yuko byaturutse kuri ibyo bikorwa ariko akenshi aba ari ibintu by'ibihimbano utahagarara ngo wemeze ijana ku ijana inkomoko yabyo rero bikekwa ko bishobora kuba byaraturutse ku bigirwamana hari ikigirwamana cyitwa Hermes yari imaze kugirira umwana wayo Pan impuhwe amaze kugerageza kureshya ikindi kigirwamana cyitwa Echo iramubenga imubenze rero igira inama yo kwikinisha hari n'umuhanga witwa Immanuel Kant nigeze no kumubabwiraho niwe muntu wakwirakwije iyi myumvire igaragaza ko kwikinisha ari ukwitesha agaciro ubundi kera mbere ya Immanuel Kant kwikinisha byari nk'imbaraga byari kwerekana imbaraga warushaga undi akabikora bikamuhira byabaga bimeze nko kwerekana imbaraga niba ariko nabivuga muri buka chapitre nigeze kwabwira igaragaza imbaraga z'umurama no kuvuga uwabikoraga akarusha mugenzi we kugira umurama usohoka cyane ubwinshi bw'umurama no kuvuga byabaga bigaragaza imbaraga Immanuel Kant rero niwe wazanye ibi bitekerezo bigaragaza kwikinisha nk'ikizira nk'icyaha gikomeye nk'ikintu gitera ingaruka zikomeye cyane ku bantu niyo mpamvu uzumva n'abantu babyigisha bavuga bati reka wowe ni umwanda
ni ibintu bibi koko bishobora no kugira n'ingaruka nabyo umuntu yabigarukaho ya mu mwaka w'1716 kubera inyandiko zagiye zisohorwa n'abantu batandukanye bagaragaza uburyo kino gikorwa ari cyo kwitesha agaciro byatumye I Londres hari mu Bwongereza hasohoka tract yitwa Onania bikomoka kuri Onani wo muri Bibiliya ya Onani wo muri Bibiliya urabizi ko ya sohoreye hanze kugira ngo adatera inda umugore wa mwene se akabyara umwana utaruwe akabihanirwa n'Imana muri iyo tract rero umwanditsi avuga ko kwikinisha ari icyaha cyo kwitesha agaciro kandi bitera umuntu ibibazo birimo n'indwara zitandukanye yakuva icyo gihe rero nibwo abahanga bagiye bazana inyandiko zigaragaza uburyo ari bibi nko mwaka w'1760 wari umusuwisi witwa Samuel Auguste Tissot mu gitabo cye yise Ronanisme nawo hamya ko bigira ingaruka mbi cyane ku mubiri urumva abo bantu bose hakazaho na Bibiliya n'iyobokamana nibyo byatumye no kubivuga nk'uko ngo kuri radio bifatwa nka sakirirego byagezaho nko mu Bwongereza bakora amakabutura y'abahungu atabemerera kwikora mu myanya y'ibanga bacishije nk'ibiganza mu mifuka intebe zo ku mashuri zemerera abana kubumba amaguru nazo zirakorwa ya no kubuza abakobwa gutwara amagari n'indogobe ya nabyo bigakorwa ndetse uwabikoraga icyo gihe bakavuga ko afite roho yoroshye n'ibihano bikaba bikomeye cyane hari ibihano byari biteye ubwoba iyo umuntu yafatwaga yabikoze harimo abo bashyiraga ku mashanyarazi bakamukubitisha amashanyarazi kubera yabikoze nuvuga byageze noneho biba igikorwa cyo kwitesha agaciro cyane uwananiranye baramukonaga uwananiranye bakamukona mu ncamake kera yaba mbere ya Yesu byafatwaga nkaho ari ibintu byo kwerekana imbaraga ariko nyuma wenda mu kinyejana cya 13-14 gutyo kuzamuka 15-16 gutyo bigenda bihindura isura bitewe n'abahanga bagendaga bakora ubushakashatsi banagaragaza uburyo ari igikorwa cyo kwitesha agaciro ya kugeza ubwo nyine hari na leta z'ibihugu zagiye zifata ibihano bikomeye cyane mu guhangana n'icyo kibazo gusa zimwe mu ngaruka abashakashatsi bahurizaho no kubushakashatsi bwerekana ko mu barwayi 1000 b'igitunu abagera kuri 14 babaragitewe no kwikinisha ibi kandi bishobora no kuba intandaro yo kurwara umutima impyiko umwijima n'izindi ndwara zishobora kubahitana harimo no kwangirika k'umuyoboro utwara amaraso mu myanya y'imyibarukiro nanone bamwe mu bakora kino gikorwa bagera igihe bakumva bashaka gukora imibonano nabo bahuje igitsina kubera ko babatinya abo badahuje igitsina ya ikindi ubushakashatsi bugaragaza ko bigabanya ingufu z'imikorere y'ubwonko ya umuntu agatangira kwibagirwa bidasanzwe ndetse no kuba umubiri utakwihagararaho nk'igihe haje indwara urumva ubudahangarwa bw'umubiri buragabanuka hakiyongeraho kuribwa umutwe udakira n'ibibazo by'amaso amaso agatakaza imbaraga umuntu agatangira kutabona neza bigatera no gusaza k'umwijima bitewe n'ingufu nyinshi ubukoresha igihe urimo ukora bimwe mu bigize ibisohoka iyo umuntu ari kwikinisha ya uruzi ko umwijima ukora bimwe mu bigize amaraso ibi bimwe mu bigize amaraso nibyo bigira uruhare mu gukora n'intanga hakaniyongeraho no kuribaga impyiko bishobora kandi kuba intandaro y'indwara y'umutima n'amaraso ajya mu myanya y'imyibarukiro akagenda aba makeya ya hari n'ubushakashatsi bwerekanye ko ku barwayi 124 b'indwara zo mu mutwe 24 muri bo nabo babiterwa no kwikinisha niyo mpamvu rero ari byiza kuba wabireka kurusha gukomeza kubikora intambwe ya mbere ni ukugerageza nyine kwibuza kubitekerezaho cyane cyane mu gihe wumva bikujemo mu rwego rwo kugabanya inshuro ubikora ukihugenza ukabyihorera n'ibindi n'amashusho cyane cyane nk'abantu bareba nk'amashusho y'urukozasoni bafite ibyago byinshi byo kuba byababata ugomba kuyibuza nta mpamvu n'imwe rwose no kubijyanye n'imirire burya imirire nayo ibigiramo uruhare umuntu agomba kugerageza cyane kurya ibikomoka ku bimera ni bimwe mu bintu byagufasha ariko ukibanda ku bidakayura ubwonko nanone ibinyobwa bibamo za kafeyine inzoga
amataba atandukanye nabyo ni bimwe mu bintu shaka kugukururira muri kino gikorwa ibirera akaba ari bimwe mu bintu abahanga bagiye bagaragaza ikindi umuntu akwiye no kunywa amazi menshi kuko agira umumaro cyane burya nibyo utakaza muri icyo gikorwa amazi abigira mu ruhare nigeze no kubabwira ko muri ya chapitre ijyanye n'imbaraga z'umurama nigeze kubabwira uburyo kwikinisha hari ababifata nko kwiyahura ariko kwiyahura bikozwe gahoro gahoro iyo chapitre ndi kubona byansa wenda kuyisobanuraho gato nababwiye ko abikinisha cyane baba ari abakandida bako babana rwara prostate hari ubushashatsi bwavuga bwagaragaje ko kudakora imibonano atari byo bitera prostate abwo ikintu gikomeye gitera prostate no gutakaza umurama wawe mu buryo budakwiriye nimvuga umurama wumve nk'intanga ngabo n'ibiziherekeza byose gutakaza umurama rero ariko nimvuga umurama ntiwumve n'intanga ngabo guse burya n'ingore zishobora kuzama gutakaza umurama rero ni iyo bigeze ku rwego ibikora umurama biba bike ugereranyije n'uburyo utakazamo ushobora kwisanga mu cyiciro cy'abantu bashobora kurwara prostate bundi prostate ni ikora amatembabuzi wenda umuntu abivuze mu buryo butahuranyije prostate ikora nk'inyanja igenda mu bwato butwaye umurama bigafasha umurama kugera y'amahoro uwo murama ukabasha nyine gusohoza ubutumwa abarwayi rero ba prostate ya cyangwa se abarwara prostate ni babandi batakaza byinshi batabashije kubyinjiza abikinisha rero baba ari abakandida cyane nigeze kubwira ko kwikinisha ari ugutakaza imbaraga bimeze nko gufata diyama yawe ukamanuka nyine ukajya nyabarongo nkuko nigeze kubaho urugero ukayijugunyayo warangiza ukazamuka wikomanga mu gatuza ngo ukoze igikorwa cy'ubugabo ariko abahanga bakavuga ko akenshi ahubwo uzamuka witotombera mu matamatama burya igitonyanga kimwe kiva muri bya bindi bisohoka iyo wikinishije kiba kingana n'ibitonyanga 50 by'amaraso nanababwiye ko igitonyanga kimwe tekereza igitonyanga kimwe cy'ibyo byose ubutakaje kingana n'ibitonyanga 40 by'umusokoro mu magufwa niyo mpamvu rero ari ugutakaza imbaraga ku rundi ruhande yaba iz'umubiri n'iz'ubwonko rugeretse bikagira rero na zirangaruka nagiye ndaga mvuga haruguru niyo mpamvu hari abavuga ko bimeze nko kwiyahura ariko ubikoze gahoro gahoro ni nko kwikuraho imbaraga zawe ukazijugunya bubasha bwose ukabujugunya ni nko kwikuraho amapeti yawe yose wambitswe nka nyuma yo gutsinda urugamba rwamaze imyaka 20 ukajugunya nigeze no kubasetsa mbabwira ngo ni nk'uko nko muri karate umuntu yakwikuraho umukandara w'umukara yaharaniye imyaka 20 akajugunya ibi byose ukabigurana ibyishimo by'amasegonda bikanarangira wicuza bikanarangira uri mu ngaruka no kwihutisha ubusaza rero bituma utakaza igikundiro ugasa nabi urwaye rugahindana ugasaza imburagihe utakaza n'intumbero uzi kutakaza n'ububasha utakaza no kwigenzura nta kintu rero busigaranye by'akarusho ugatakaza n'izo mbaraga abantu bakurikiranye chapitre ijyanye n'imbaraga z'umurama murabyibuka utarayikurikiranye anyarukira kuri YouTube channel -tv akayikurikirana ariko wenda munca make nababwiye ko hari imbaraga zidasanzwe ziba mu myanya y'imyibarukiro y'abantu aho kwikinisha rero bitateza ikibazo nanone nubwo abahanga babikoze ubushakashatsi hari utubare badahuza ariko abenshi bavuga ko aho bitakugiraho ingaruka z'ubuzima ni igihe bikorwa hagati ya 1-2 mu kwezi sinzi niba nyifite iminota ngo nyerageze nibutse abantu kuri ya chapitre y'imbaraga z'umurama nibutsemo abantu gakeya wenda abantu babyumve nababwiye ko hari izindi mbaraga zihisha nyine inyuma y'uyu murama wacu imvuga umurama abantu bakuru murahita mubyumva nababwiye ko ari ibiremo umwana murama wacu nababwiye ko ari diyama bahanga benshi ku isi kuva kera bahoze mu nkundura zo guhindura imbaraga z'igitsinamo ububasha buhambaye uko wifata cyane ku bijyanye n'igitsina ni kurushaho kuba umunyembaraga ko witwara imbere y'igitsina mudahuje
biri mu bigena nibura gumana imbaraga zawe cyangwa urazitakaza. Nigeze no kubabwira ko impamvu uzi impamvu hari impamvu nyinshi batanga zituma abapadiri n'abandi bihaye Imana babuzwa gushaka abagore, ababikira bakabuzwa gushaka abagabo. Hari impamvu batanga, impamvu nyamukuru ni nazo tuzi twese, nubwo atari bose bazizi, ariko hari izindi mpamvu zifite ahantu zihurira n'imbaraga z'igitsina. Iryo banga rero ni ububasha n'ubushobozi, kugumana imbaraga no kugumana ububasha. Burya gutakaza intanga zawe cyane bikwambura imbaraga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iyo uhora uzitakaza noneho ku bantu batandukanye, uba umeze nk'umuntu ufite diyama akajya ku isoko bakamuvunjiramo isarabwayo, yarangiza agataha yishimye yumva ko bamuvunjiye neza. Ukuryamana n'umuntu runaka by'umwihariko nko ku bagabo, ujye umenya ko muhaye imbaraga zawe, muhaye diyama yawe, aguha isarabwayo. Isarabwayo mvuga ni umunezero w'akanya gato, guhaza irari ryawe. Ni nka kundi itabi, nigeze gutanga urugero rushekeje, ni nka kundi itabi birenga ko ryaguranwa amata, ahubwo wenda rikaguranwa inka nk'icumi zihaka cyangwa se zikamwa. Buri muntu wese rero muryamanye jya umenya ko muhaye imbaraga zawe. Uko uzitagaguza cyane rero ni kurushaho kujegera. Abakire benshi ku isi bari mu nkundura yo gutandukana n'abo bashakanye kubera kwanga kuryamana nabo. Nigeze kubivuga, nigeze kubibabwira. Abantu benshi bakomeye mu isi bamenye ko hari diyama ituma barushaho gukomera no kuba abanyembaraga. Nabwo nabarondora, hari ubuhamya bufatwa nk'ibihuha, ariko umuntu washyize mu nyurabwenge ashobora kumva ko hari ahantu buhurira. Hari ubuhamya bw'aba ba Jeff Bezos, ikintu cyatumye atandukana n'umugore we harimo ibyo ngibyo. Hari ba Elon Musk, uyu nguyu wigeze kuba umukire wa mbere ku isi nawe. David Hay. Hari n'abandi bavugwa ba Michael Jackson. Swami niyeca we aranabyivugira, aravuga ati njyewe ibanga nakoresheje kugira ngo ngere ku nzozi nuko narinze umurama wanjye. Ibi wenda umuntu yazana bigarukaho kwabyo, tugakora n'urutonde rwabo. Abo bose rero baba bari mu rugamba rwo kwanga gutakaza imbaraga, bakageza no ku rwego babikora no ku bagore bashakanye. Uzi ko hari n'abibeshyera ko ari abatinganye, ariko atari bo, ahubwo ari ukugira ngo bakabye inzozi z'ibyo bashaka, kugira ngo atazagira umuntu ubabaza iby'abagore. Wowe icyo ari kureba ni inzozi, kandi umurama we azi ko ari uzamugeza kuri izo nzozi kugira ngo bagumane imbaraga. Hari n'inkuru zigeze guhihwiswa zivugwa ko Cristiano iyo afite nk'umukino runaka amara iminsi itanu atarakora imibonano bari gushakisha imbaraga. Mayweather na ba Mike Tyson we yigeze no kubivuga, n'abandi bateramakofi bakomeye, iyo babaga bafite nk'umukino runaka bamara hejuru y'amezi abiri nta mibonano. Aba rero bose baba bari ku rugamba rwo gushaka imbaraga. N'umugore wawe burya uko ukomeza kumutakazaho izo mbaraga, wenda ho hari ahantu bikugarukira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Umugore wawe ushobora kumuha diyama yawe akaguhira iryo sarabwayo navugaga, ariko iyo diyama ikugarukira mu bundi buryo. Umugore wawe nawe arakuzamura, akwitaho mu bundi buryo, akwita ku bana bawe, za mbaraga wamuhaye zikagaruka mu rugo. Niyo mpamvu bakubwira ngo inyuma buri mugabo wese wagafashe haba hari umugore, n'inyuma ya buri mugabo wese wakubiswe haba hari abagore babiri. Umugore umwe ni umugore we, undi mugore ni nk'inshoreke ye cyangwa indaya ye. Ikintu rero cyishe inyuma yo kuba abanyembaraga barangizwa n'igitsina ni ugutagaguza diyama yabo. Ibyo narabisobanuye cyane. Umuntu wese utakajeho umurama wawe birangira kugenzura. Byagusaba rero ubushobozi bungana iki, byagusaba imbaraga zingana iki, byagusaba ububasha bungana iki kugira ngo diyama yawe uyigabanye abantu barenze umwe kandi ukomeze ube umunyembaraga. Niyo mpamvu burya bariya abami mugomba kujya mububaha, kumva ngo umwami runaka yari afite abagore 700, inshoreke 300 kandi akagumana imbaraga n'ububasha bwe. Ni ibintu bihambaye cyane birenze n'intekerezo z'abantu kubyizera. Ariko nanone hari n'ubushakashatsi bugaragaza ko impamvu abami batakaje imbaraga n'ububasha bwabo harimo no gushaka abagore benshi. Uvuga iyo abami wenda barabaga bashaka nk'umugore umwe, tuba tukiyoborwa n'abami, imbaraga zabo ngo zari kuba zikiri zose. Tekereza noneho nko ku muntu ugwirirana ukishakisha
ushora kugenzurwa n'abantu barenga nka batanu ugeraho rero gahinduka igisenzegeri amashagaga gashira imbaraga zigashira umurama rero iyo utagusohokamo wakwibaza ngo bigenda gute umurama utagusohokamo umubiri uhinduramo izindi mbaraga zijya mu bindi cyane cyane mu mikorere y'ubwonko kwa kundi ubufite nk'irari ushaka ko umurama wawe usohoka uziki ubyirengagije ugahugira mu bindi wenda ugahugira mu kazi ukajya muri sport nyuma y'iminsi ne bya bitekerezo bihinduka mu bubasha n'imbaraga gukomeza rero kugira irari nabyo bigeraho bigahagarara ahubwo umubiri wawe ukajya kuyindi level niba ariko nabivuga icyo gihe rero utangiye kugenzura imyanya myibarukiro yawe noneho iyo uramutse wihanganye iminsi 40 gashira nkuko ubushakashatsi bubigaragaza nibwo none utangira kugenzura buri kimwe cyose kikugaragiye kugeza ubwo abantu bagira ngo ufite imbaraga z'amashitani imbaraga zidasanzwe ariko nta n'umugayo burya ubufite izo mbaraga nyine ari imbaraga zikurimo noneho zageze mu bice byose by'umubiri ukugumana rero umurama wawe niko umubiri wawe urushaho kujya mu mujyo wo kugukoresha ibintu bihambaye impamvu nababwiye ngo izi n'incamake ariko icyo wamenya nuko muzumva abafilozofe nababwiye abavumbuzi benshi nagiye mbabwira mu ijambo ryahindura ubuzima ya mukumva muti uyu mufilozofe ntabwo yigeze ashaka umugore uyu muhanga wavumbuye ibi ntabwo yigeze abyara kibaza se gute umuntu wari ufite byose ntashaka umugore ntabyare abenshi rero bakoresheje rino banga hari nabidekararaga rwose nigeze mbabwira abafilozofe batandukanye hari imbaraga rero zihisha inyuma yo kugumana icyo ngicyo nakwita umurama umurama wakugumyemo ukugira umunyembaraga niyo mpamvu uzabona abangavu ingimbi bafite igikundiro kidasanzwe umurama wabo uba ukiri wose kugumana umurama wawe rero bikongerera igikundiro bikanakongerera imbaraga n'ububasha niyo mpamvu bavuga ko imbaraga z'ibitsina ubashije kuzigenzura bishobora gufasha kugera ku ntego zihambaye guhindura imbaraga z'igitsina cyawe ukazikoresha kugira ngo ugere ku ntego wiyemeje ibi nibyo nababwiye umugabo witwa Napoleon Hill yise sex transmutation ari gitabo yise Think and Grow Rich abigarukaho cyane iki gitabo cyanditswe mu mwaka w'1937 cyongera gusubirwamo muri 2004 kubera ukuntu cyakunzwe sex transmutation rero nta nubwo ari ikintu kigoye no gufata imbaraga ushyira mu kurarikira abo mudahuje igitsina ukazikoresha mu bintu byubaka kandi bikuzamura niba ugirira ridasanzwe rero buryo uri umunyamahirwe mu buryo butangaje niba abandi bafite nka diyama imwe wowe ufite nk'ikirombe cyazo burya abantu bagirira ry'igitsina baba bafite imbaraga nyinshi bashobora gukoresha niba utabyemera uzarebe iyo ikimasa gikonnye uzarebe iyo ukonnye ikimasa nta mbaraga kiba gifite nticyongera kurwana na bigenzi byacyo ibi byerekana ko rero ya myanya myibarukiro yacyo baba baragikuyeho yari yo soko y'imbaraga zacyo niba rero uri umuntu ugirira cyane kuri ingingo menya ko ufite amahirwe menshi yo gutera imbere niba ubashije gufata izo mbaraga z'igitsina cyawe ukazikoresha neza iyo ugirira ridasanzwe ry'igitsina none ukabasha kwifata iryo rero ukarigenzura ahubwo ukaryerekeza mu bindi biguha ububasha n'imbaraga uhinduka umuntu abantu bose batangarira kubera ibyo ngibyo nagiye mvuga haruguru hari ibintu geraho ku isi abantu bakavuga bati uyu muntu yabigeze hati kandi hari ibango barusha buriya muntu utera imbere anakunda abagore buriya barenze ni munahuru ry'umuterera isarote aramutse agenzuye irarirye ashobora gukora noneho ibintu bihambaye ukomerwa hari n'ubushakashatsi bwakozwe basanze abantu bashyushye cyane bashobora kuba bafite imbaraga nyinshi zo kureshya abo bashaka ko babafasha kugera ku ntego zabo ikibazo kibaho rero nuko abo bantu bashyushye cyane bahugira mu gushaka kugabanya ubwo bushyuhe cyangwa se binyuze mu kwiruka kuba badahuje igitsina bikarangira bwa bubasha bujegejwe nabo badahuje igitsina umuntu nk'uyu rero ushyushye gutya yakoze ikinyuranyo bwa bushyuhe akabwerekeza ngo mu bucuruzi ahinduka ikindi kinyabuzima mu mibereho yashaka kugura nk'ibicuruzwa bye ntabwo wamucika ibyo akozeho byose bihinduka zahabu ibyo akoze byose biragukurura nka sumako kugeza wemeye uburyo gusuhuza ijwi rye
uburyo aba yifashe birakurangiza ukemera neza. Aba bantu bundi nibo abadasobanukiwe bita ko bakorana n'imbaraga z'amashitani, abafite imbaraga zidasanzwe nyine, abafite imbaraga zidasanzwe kukurusha. Arakureba ukarekura, aravuga ugasara, arakurangaza ugahungabana, uratitira kubera ko imbaraga zawe ntabwo ari nk'ize. Ushobora no kwibaza kubera icyo abantu bagera ku ntego zabo bashaje bakuze. Hari ubushakashatsi butandukanye bwagiye bwerekana ko abantu benshi bagiye bagera ku ntego biyemeje nyuma y'aho bagira imyaka 40. Abantu benshi rero bakabye inzozi bafite imyaka 40. Impamvu nayindi ni uko umuntu ugeze muri iki kigero abatangiye kugabanya irari agirira abo badahuje munsi y'urukenyerero, hanyuma imbaraga z'irari akazisimbuza gukora ibyamugirira umumaro. Icyo gihe rero nibwo atangira gukabya inzozi. Impamvu badatumbagira cyane nuko izo mbaraga batangira kuzikoresha nyine bashaje. Igihe atakoresheje akiri muto kikamukoresha ashaje, akagera kuri bike ugereranyije n'ibyo ari kugeraho yabitangira akiri muto. Ibyiza rero nuko wafatiraniza imbaraga ukiri mu myaka 21, ukiri mu myaka 30, ukazikoresha ushaka ubukire cyangwa se ukazikoresha ushaka ijuru. Muri make ikintu wasigarana nuko umuntu ukoresha diyama ye mu kavuyo nta kintu apfa kugeraho ngo kirambe. Muzareba abanyapolitiki, hari abanyapolitiki barangijwe no kuvunjisha diyama yabo nabi bakabahisa arabwayo. Abastari batandukanye, abanyamuziki, abakinnyi bo mu mupira, ntabwo wabura umuntu uzi waduhaho ubuhamya n'abandi n'abandi bagiye barangizwa n'icyo kintu. Uko utakaza izo mbaraga zawe rero ni kugenda uzima gahoro gahoro, noneho ukazitakaza wikinisha n'ubuswa bukomeye cyane. Ni nko kuzijugunya noneho, nta nubwo ari kugurana n'isarabwayo, ntabwo ari gufata diyama ngo ijyane muri bijuteri baguhe isarabwayo, ahubwo ni ukugenda ukayijugunya muri nyabarongo. Izi mbaraga rero nizo umuhanga witwa Sigmund Freud yise libido. Libido ni ijambo rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini, rikaba ryarakoreshejwe bwa mbere mu mateka y'isi n'uyu muhanga Sigmund Freud. Freud agereranya libido nk'imbaraga zikoreshwa mu gukora igisasu cya kirimbuzi. Iyi Fred rero ni intiti mu byerekeye ubushakashatsi ku buzima bwo mu mutwe. Yavukiye muri tumwe mu duce twahuza ari utw'igihugu cy'Ubudage, ubu ngubu ni mu gihugu cya Czech. Yavutse rero mu mwaka w'1856. Fred yakoresheje rino jambo ashaka kuvuga imbaraga zisunika umuntu zimwerekeza ku kumva ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Muri iki gihe rero ijambo libido rikunze gukoreshwa mu gihe bifuza kuvuga irari ry'imibonano mpuzabitsina. Iyo umuntu ashaka kubivuga mu yindi mvugo uvuga libido, uyu muntu afite libido, afite irari. Nuko biri mu bintu byangiza libido narabisobanuye muri chapitre ya mbere. Iyi nayita nka chapitre ya kabiri, nyivuzeho kubera iriya chapitre abantu bambajije. Nuko biri mu bintu byangiza libido nko muri biyoloji, abantu bize biyoloji mushobora no kubindusha, urabizi ko gukoresha ibiyobyabwenge bigabanya umuvuduko w'amaraso, bikaba rero binabangamira libido kugeza urwego umuntu ashobora no kuba ikiremba. Ariko bigatera wenda n'ubwoko bw'ikiyobyabwenge umuntu akoresha. Ibiyobyabwenge ariko ikintu bikora biguhindura nka cya kimasa gikonnye, nk'abantu bakoresha za mogo, mogo cyane cyane mogo yashyizwe mu majwi cyangwa se cocaine yashyizwe mu majwi, ko umuntu anyweye mogo ngo aba yiyumva neza nk'umuntu uri gukora imibonano. Nta nubwo ashobora gutekereza umugore umuntu wanyweye mogo. Mu bisanzwe umubiri wacu ufite uburyo karemano uri kuri imisemburo y'ibyishimo iturinda guhangayika, ariko iyo misemburo ishobora guhungabanywa bikomeye n'igice cy'umubiri wahariye ibyishimo. Urugero ni ibyishimo byawe ari itabi, kumva wenda wanyweye urumogi, wanyweye itabi risanzwe, wanyweye inzoga, n'ibi byishimo byawe ari ibiyobyabwenge. Ni ukuvuga bizajya biba ngombwa yuko imisemburo ikurinda guhangayika buri gihe irekurwa ari uko wanyoye icyo kiyobyabwenge. Niba ibyishimo byawe bishingiye ku gitsina, ni ukuvuga imisemburo yawe y'ibyishimo izagiza buri gihe ari uko wimaze irari ry'imibonano. Niba ibyishimo byawe ari akazi, ni ukuvuga imisemburo yawe izajya irekurwa ari uko wakoze,
imisemburo y'ibyishimo nibi byishimo byawe ari kawa imisemburiza agere ku rugo rukongo nyoyi kawa ari ko nyoyi TV biterwa n'ikintu nyine wamenyereje umubiri wawe mu bisanzwe umubiri wo ufite uburyo karemano no kuvuga nta kintu nakimwe ukoresheje iyo misemburo y'ibyishimo ishobora kuzamuka abantu rero bamenye ko ibyishimo nyine ari amahitamo ntabwo bigurwa iyo hatirije ugashaka kubigura biraguhenda kubera ko ni amahitamo ya niba rero hari ibinyabuzima biturusha gukoresha cyane umurama neza nababwiye ko ari amatungo yaba amatungo yo mu rugo nayo ku gasozi uretse ko nibimera burya bizi gukoresha umurama neza ibi binyabuzima nibyo byonyine biza kamaro ku murama bikoresha umurama mu kurema ubundi buzima gusa mu gihe umuntu ndetse n'ubwoko bumwe bw'amafi nigeze kubabwira bwitwa dolphins nibyo binyabuzima bikora imibonano bigamije kwinezeza niyo mpamvu nyine abahanga bavuga ko umuntu n'ayo mafi byagiye bitakaza umwimerere w'ubuzima imyaka myinshi ya hari n'ingaruka nyinshi burya tugira twebwe tutajya dutekereza ariko zituruka kuri iyo ngingo ya ibi rero nari mbivugiye kuri ya chapitre ijyanye n'ubuzima ndi kugaragaza uburyo abahanga bavuga ko kwikinisha bimeze nko kwiyahura ariko gahoro no gutakaza imbaraga zawe noneho ari wowe ubyikoreye ni nko ko wakumva umujenerali yambuye amapeti ku giti cye nta kintu na kimwe cyamubayeho